Umugabo wawe ukamukarangira, bro. Umugabo wawe nuramuka umukoreye ibyo bintu, akajya asanga mu cyumba washashe, wakoze udutima, harasa neza, harahumura, akaza ukamuyambirana, ukamubwira ati: "Mugabo wanjye, wari umeze neza, karibu." Nyine akaza yumva kakuka nyine, akumva uri guhumura. Wa mukobwa we, wa mugore we, niba ufite umugabo wawe, gerageza bwa mbere ubanze umenye ngo akunda iki, umugabo wanjye akunda iki, yanga iki. Nimba uri umugabo, uri umugore, umugabo yagiye mu kazi, umugabo wawe nagenda ku kazi agahura nawe n'undi mukobwa nyine, reka tuvuge wenda agahura nanjye, njyewe nikubise agaparufe karahumura, nambaye akajipo kari sexy nyine, akajipo kameze neza, atari urugutiya rugera hariya ku mirenge. Ariko umugabo we wawe nimba yagiye mu kazi, wenda ku manywa kora amasuku, ugire ute, ujagarare. Ariko numenya ko umugabo wagiye kuza, ugende muri douche woge. Ubwo nyine akagenda gutyo, ugasanga aciye inyuma girlfriend we cyangwa se umugore we. Ariko nubwo ibyo bintu byose wenda nyine wenda aba yabikoze, wenda ku bahungu nyine ntabwo mbizi pe. Ubusa umuntu aba atangiye kuguca inyuma mugikundana, ubwo noneho mubanye ko yajya abazana no mu cyumba muryamamo? Ni ukuri sha, ni ukuri yajya abazana mu buriri. Rero nyine sinzi ukuntu nabivugaho, ariko ibintu by'inkundo, ibintu byo gucana inyuma, mubireke mwa bagabo mwe, mwa basore mwe, mwa bakobwa mwe. Ibintu byo gucana inyuma ku bakobwa, ku bakobwa mukundana, mubireke. Ibintu byo gucana inyuma ku bagabo bubatse, mubireke. Ku bagore mwubatse, mubireke. Buriya kubaka urugo ni ikintu kiryoha ku bantu bubatse. Njye ntabwo ndashaka, ntabwo ndubaka, ariko iyo ndebeye ku bantu nyine bubatse, mba numva nyine birahira. Kandi ikintu cya mbere, urugo ruzubakwa kubera ko mukundana, mwubahana, mwizerana. Ibyo bintu nibibura mu rugo, ntabwo ruzigera rukomera. Okay, none se mu Karame. Ni gute umuntu ashobora kumenya yuko yaciwe inyuma, cyangwa ni gute ushobora kumenya ko umukunzi wawe aguca inyuma? Ikintu gituma gishobora kwereka ko umukunzi wawe aguca inyuma, ushobora kubona SMS kuri phone. SMS gusa? SMS. Nese nk'umukobwa aramutse akubwira ati, ukabona wenda njyewe, wenda umukobwa, ndebye muri phone yawe nkabona umukobwa akubwira ati: "Rya joro byari biryoshye, byari bimeze neza," ati: "Be ndagukumbuye, urya munsi ntabwo nzawibagirwa mu mateka." Icyo gihe wowe ubibonye uzatekereza iki? Kaguca inyuma. Ushobora wenda kumutega record. Buriya ashobora kuba ari kuvugira kuri phone, wenda nyine akunda kujya kukwihisha, ugafata phone yawe ukajya gushyiraho record, ariko atabizi, ukayirecordinga, ukayigomeza mu cyumba, ukigiramo byawe. Waza kujya gufata record, kujya kumva ngo: "Be ndagukunda, ngo ndagukumbuye." Nyine Imana iba agahwera, ukamubwira ati: "Ho babe, uzansura ryari cyangwa tubonanye ryari?" Icyo gihe cyose nyine uri kumva erega. Kandi umuntu uguca inyuma ntabwo wabiyoberwa, ntabwo wabiyoberwa pe. Buri muntu uguca inyuma aragenda agahinduka. Okay, none se muho We. Kuba ni gute umuntu waguciye inyuma cyangwa umusheri wawe yaguciye inyuma ushobora kubigiramo uruhare akaba ashobora kubireka burundu? Nyine ni gute ashobora kureka izo ngeso? Nyine ni iki wakora kugira ngo umukunzi wawe areke kuguca inyuma? Ni nk'igiki wenda wakora? Ngiye ku ruhande rwanjye, twabanza tukicara tukaganira ati: "Kubera iki wabikoze? Kubera iki wanciye inyuma?" Wenda akambwira ati: "Njyewe ibyo ndakubwira duhure simbonera umwanya, ntabwo unyitaho, ufite uri mu kazi, ni kuba wasize imbere, si ukinyitaho." Nyine ibintu nyine byose akabikubwira. Ariko buriya nujya kuganira n'umuntu, wenda hari ikosa yagukoreye, kugira ngo nyine ubanza kwicara ukamuganiriza kubera iki wabikoze, akakubwira icyabimuteye, nawe ugakosora. Nimba yakubwiye ko nta mwanya umuha, gerageza umubonere umwanya. Okay, none se muho We. Ni gute amacouple cyangwa abantu nyine babana? Ni gute bashobora kubakana icyizere hagati yabo nyine, ku buryo nyine nta n'umwe waca inyuma undi? Uburyo bashobora kubakana icyizere ku bakobwa, ku bagabo? Okay, tunasoza. Yego, ukuntu ushobora kubakanaho icyizere nyine, umukobwa, reka mere ku bamama, ku bamama. Ndava ku bamama. Abamama, iyi nama ndabagira irabihuye n'iy'abakobwa. Wa mukobwa we, wa mugore we, niba ufite umugabo wawe, gerageza bwa mbere ubanze umenye ngo akunda iki, umugabo wanjye akunda iki, yanga iki. Nimba uri umugabo, uri umugore, umugabo yagiye mu kazi, urabyutse, wenda reka tuvuge ngo ufite abana, urabyutse mu gitondo, umugabo yagiye mu kazi, agusize mu rugo, aragiye, asanze ntiwoze, uracyambaye amaguti agera ku birenge, uracyambaye imipira umwana yakubogeyeho mu mugongo, nyine ntabwo wiyitayeho pe, ntabwo wakoze isuku ihagije. Umugabo wawe nagenda ku kazi agahura nawe n'undi mukobwa nyine, reka tuvuge wenda agahura nanjye, njyewe nikubise agaparufe karahumura, nambaye akajipo kari sexy nyine, akajipo kameze neza, atari urugutiya rugera hariya ku mirenge, nyine niyitayeho, ndasa neza, kibona akakira nkacyaho. Icyo gihe azataha, azaza mu rugo asange wowe aba yagusize ujabiriye, asanga uri kunuka ibyuya, ibikari by'umwana, umwana yakuneyeho n'ibiki byose, ntabwo wabikoze. Ariko umugabo we wawe nimba yagiye mu kazi, wenda ku manywa kora amasuku, ugire ute, ujagarare, ariko numenya ko umugabo wagiye kuza, ugende muri dushe woge, ufate amavuta yose wisiga uyisige, ufate wenda nk'agakabutura gato nyine k'akaminitu, agabuji kama agakabutura gato nyakadanje ukambare. Nta nubwo wakiyambarira wenda nk'isengeri imanuye yo hepfo gatonya, umugabo wawe akamukarangira pro. Umugabo wawe nuramuka umukoreye ibyo bintu akajya asanga mu cyumba washashe, wakoze udutima, harasa neza, harahumura, akaza ukamuyambirana, ukamubwira ati: "Mugabo wanjye, wari umeze neza, karibu." Nyine akaza yumva kakuka nyine, akumva uri guhumura, akabona wamukarangiye, wambaye akamini kameze neza, areba itako akamira amaso. Rya sadunda yabonye ku muhanda, rya sadunda bahuriye ku kazi bakorana, ntago azajya kurijyaho yagusize kandi wakoze ibyo bintu. Rero inama nabagira, mujye mwiyitaho, muse neza, muke, ku buryo nyine umugabo wawe uzajya uhora uri mushya mu maso y'umugabo wawe, kandi ndabasezeranya ko atazigera guca inyuma. Kandi nabwo naramuka abikoze ibyo, akarenga kuri ibyo byose wamukora akaguca inyuma, uwo muntu azaba ari indashima. Okay, mo reka tugushimire kuba witabiriye gahunda zacu, kuba ndetse tunagushime n'ikiganiro cyiza umaze kubwira cyane cyane baba mu ma couple, bakundana, bari muri relationship zitandukanye, baba babana cyangwa batabana. Turagushimiye wenda ku nama ubagiriye. Cyane ukuri. Ikindi, tunashima n'abantu bakomeje kudukurikira kuva gitangiye kugera gisoje. Ibiganiro byacu ni akagaruka. Ciao. Ciao ciao.